Nibwo umunwa ijambo rya mbere, ijambo rya mbere wengene niyamye. Abantu barimo baranyita amazina, akazina kanjye ko mu bwana, ndabiyamye. Mujye mumenya ko umuntu aba yarasitaye, mujye mumusitarana n'akazina. Umva, ubwo rero ngewe ikintu kizanye kuri no live, ndabizi neza ko mwashyushye. Ubwo muzi ngo ibyo ngiye kubabwira ngo nibyo muri gutekereza nawe. Ndimo ndagira ngo mbamenyeshe yuko uyu munsi, mana we, sinategereza shawe. Olivier, wambare shawa basi, niba utamaye nawe matama n'amazi yo kunywa. Mana, wamaye ikintu cyo kunywa, nyihera ayo mata, ntabwo ari wayishyiriye aho ngaho. Okay, ngo irungu ni ukuri, mana we. Umva, irungu ryanyu ndarishinjwa, irungu ryanyu ndarashinjwa. Tesha ejo ku wa mbere muzabona itanga. Nesta, wambaye uri kaza kudukorera riratanga, niba uzarikoresha ntabwo mbizi, kugira tubwire abantu ko tugarutse, tuzutse. Mana, abantu bagira ngo twaranafuye me. Uri kumva yuko ku wa kabiri ari bwo umunwa wa mbere uzaba ugeze kuri DJ Brian Vogue, umuntu ngo azaba atangiye kuvuga. Nizere ko turi nzajya kuri iyo phone. Ushobora kuzajya kuri YouTube nawe. Ay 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 ay, zile boga, zile boga. Dore bogari. Akomana mvani boga. Kora hano wumve ku gituza cya Burahamu iyo ni wallahi ni igituza, kora wumve. Ni wa Mvana mu mbavu. Umukobwa ni akahe gakobwa gashaka kuza kuryama Umuntu igituza wonyine cya Burahamu? arimo arakubitaho mwumva ni nko gukubita, ni nk'urukwe wagira arimo arakubita. Ni wa muhungu wanyu Kidi, ndagarutse. Ah, ntabwo ari paka nguze rero wiriye ariko. Yamaze wese. Ah, twaje. Like, Ngo kari ati, neza. Ntabwo turi ndacecetse mbaye cecetse. Mana, imbavu zande muri kuzivugaho iki? Ko nta menyo afite muribaza. Batangiye kunyota, ntabwo bibareba. Oya, kuki nta menyo ufite ze? Ah, Ku wa kabiri. none se barayakopa? Okay, umva rero, ikindi kintu tubashaka kubabwira. Rero ikintu twashaka kubabwira ni iki, uri kumva waza utaza. Umva uru rwana rwo gahambirwa. Ni ikintu gihari. Ngaho ngaho inyuma. Umva mbabwire. Ntacyo. Turashaka gufata umunsi abantu bafite amanuza, amatimu, amatimu Ababyinnyi. yo kubyina, ababyinnyi, mube mwiyegeranya, mube mukora ama practice menshi. Tugiye gushyiraho amarushanwa, timu zose ziraza guhangana, hanyuma timu izaba iya mbere tuzayihereza 1 million. Ndabizi muri kuyikodinga, abarikodinga muri kodinga mu bipostinga ibintu. Umva, biri sérieux kandi umva, judge ni njyewe, judge ni Kidi. Umva, judge ntabwo tubera nta mikino. Ariko ni judge yewe. Umva mbabwire, ibyo muri gushaka yuko tuvugaho, njye ndimo ndaba mpiringa iki? Mani, izo rinete zikuye? Wazibonye? Ninde ziguhaye? Izi nete naziguze ahantu bita Baliti. Uyu bamwita Nesta, mugende murebe video, niwe udufatira video. Big director. Arya ni umudirector. Photographe na Photographe ze ni Kadafi. Nene zigera aho ngaho. Mukameje wakamejeje mwagafotorera mu cyatanu. Duhera kuri 5 kuzamuka. Ngo ujye utinya abantu bakwicisha irungu, wallahi wallahi, be shaitan arya bavuga. Wallahi wallahi wabillahi bismillah. Umusilamu wa fake. Bibaze niba nka mama wari kukureba. Oya, mama arabizi kandi reka ngutorere salamu wawe. Nta salamu yawe. Wallahi reka ngutorere salamu wawe, uvuga ngo Oya. Uvuga ngo ngiye kugutera assalamu alaikum Ndabizi. wallahi matullahi wa barakatuh. Wa bis wa mbretse. Takbir! Allahu akbar. Mani, muri kumva mugatuma ntavuga iby'ingenzi. Twacecetse. Ngurikinisha. Ntabwo Yawe. Shobora n'abana. Turi abahungu benshi, ariko se Barabana kwikinisha ko n'abana. biruhura mu mutwe? Ntabwo ndi umwana. Kwikinisha ko biruhura mu mutwe, hari ikibazo? Pin. Ngo mbega umuhungu uyu. Mbega umuhungu. Ntacyo dufata. Njyewe. Ego wanyinya we. Umuryango ngo yirukanishije umunani ntabyo nzi. Wanyinya niyo mu Rwanda se niyo mu Rwanda Niyo mu mahanga. niyo muri Kongo. Inyinya se ko batayiko. Mba ubwo rero mva mbabwire uyu munsi dufite Sunday chill mana uyu munsi muze kudusapotinga mana yanjye uyu munsi ese turambara iki ese kuki turi kuvuga ikintu turi bwambare ukagira Arahita Inesta wallahi Yanze. kibyo. Orange. Uyu munsi turambara orange umuntu wese ufite orange Ateho. uri kumva amatiku ndayabafitiye ariko ntabwo nyabafitiye kano kanya ndayabafitiye pe ariko ntabwo nyabafitiye kano kanya hanyuma rero Utu duhungu si dutegana we. Oya sha yawe bano ni abana shu bano ni abana mwibazana muri ubwo butiku Reka bwanyu nkubwire. Uwo ni umunwa. afite amazamu Ngo bafite amenyo angahe? Ngo bafite amenyo angahe? Mwana kariba bahe. Oya rata mureke mbabwire. Amenyo yawe. Iyi ni inyinya. Iyi nyinya yawe Ikurura abakobwa. ni akantu ufite mu menyo muri kugira ngo ni akantu kagiye mu menyo yanjye oya aya ni amafaranga sheri this is money ibaze nk'uyu gutya Uyu nkakora muntu money inyinya y'iryinyo. agakomeje kubica bigacika. Atazobyumva babwite. Umva nkubwire shu uyu munsi muze kudusapotinga touchdown uyu munsi turaza ko turimo turaceza ntimutubaze gusa ngo ducezereza ngahe ayo ducezereza yose turayacezereza uri kumva turaba dufite show ya danje hanyuma rero abantu bafite amatimu yo kubyina sibyo abantu bafite amatimu mwiyeranje murebe Karimu cyangwa se murebe Kidi Zenith. Mwiyandikishe murebe na Karimu is Karimu mwiyandikishe. Oya naribi tuzakora indi live tugiye gushyiraho nimero Kabwa ndabizi uri kuri codinga. Uri kumva turashaka cano kacu ni kuwa kabiri ikiganiro cya mbere tuzagishyiraho kuwa kabiri urakire uri kumva tweze mugihe ngiye kujya kwiyogoshesha uri kumva hanyuma rero uyu munsi muze kuza kudusapotinga please guys muze kudusapotinga sibyo muze kuza touchdown kandi muze kare saa 2 turaba duhari mutubabarire Tasha ntago arari iwabo Kacyiru uri kumva muze kuza mutubabarire mudusapotinge hanyuma kuwa kabiri nibwo tuzashyira ikiganiro man umbabarire uze kwibuka iryo tangazo umva harashya ego ejo iryo tangazo rizajya kugira ngo tubabwire mwe mwiteguye tuzashyira ikiganiro saa 2 za nijoro cyangwa saa 12 ntabwo mbizi mugurira appareil yarabyaza ese wazazemo appareil appareil ntabwo ifata kubera iki hari ukuntu idafata oya angiye nkunda amenyo yanjye guys ntabwo nshaka appareil appareil bamenya gute ko bari kuvuga ngo umugu w'amenyo guys aravuze nawe ngo appareil ngo ntabwo zijya picu picu babwire baze kuza touchdown si ubivuze ayiwe uriya w'inyuma w'ibirinete yanywa ibitaba ari kunywa nta muntu n'umwe twebwe twebwe unywa itabi sheri twararinyweye itabi tugera tubona nta kintu ridufasha turaryohera abantu bashaka videwo nziza Nesta 078 74 60 60.